mwiriwe neza cyangwa se mwaramutse bitewe n'ahantu muri biraterwa n'igihugu umuntu arimo nejejwe n'Imana mu mutima kongera gusangira namwe mwese ijambo ry'Imana nari mbakumbuye kandi mu by'ukuri ni uburyo bwiza Imana ibiduhaye bwo gusangira ijambo ry'Imana jye rero nitwa Fideli Abimana ubungubu mbarizwa mu karere ka Musanze nifuje kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riduha umunezero ijambo ry'Imana ridukomeza ariko kandi nabibutsa ngo turi mu bihe byiza byo gusenga turi mu bihe byiza byo kwinginga Imana turi mu bihe byiza byo gutambira Imana kandi Imana ibahe umugisha ku bantu mwese mwabashije gukora amasengesho y'iminsi 40 ubundi umuntu wasenze ni usenga no kuvuga ngo tuva mu bwiza twinjira mu bundi bwiza cyangwa se dushobora kuva mu masengesho twinjira mu yandi masengesho Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ndagira ngo rero tudatinze tuze kuganira ijambo ry'Imana twirukanka cyane rivuga ngo ta umwenda wawe haleluya ta umwenda wawe umwenda ugomba guta ni umwenda w'amateka ni umwenda utari mwiza ni umwenda cyangwa se ni umwambaro ukumazeho igihe kinini reka twinjire muri Bibiliya turaza gusoma muri Mariko Mariko ibice 10 turaza gusoma guhera ku murongo wa 46 tuze kugeza ku murongo wa 52 na ahantu hatoya cyane ariko ndabizi ko hari buze kubafasha naho honyine turi buze gusoma reka twirukanke cyane ngo nuko bagera i Yeriko akiviye Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi asanga umwana wa Timayo witwa Bartimayo umusezi w'impumyi yicaye iruhande rw'inzira yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari we uje aherako arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira abantu benshi baramucyaha ngo ahore ariko arushaho gutaka ati mwene Dawidi mbabarira Yesu arahagarara arababwira ati nimumuhamagare bahamagara impumyi barabwira bati umura haguruka araguhamagara nayo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu aho nibwo turi buze gutinda ngo nayo ita umwenda wayo irahaguruka yegera Yesu Yesu arayibaza ati urashaka ko mugirirane iyo mumyi iramusubiza ati mwigisha ashaka guhumuka haleluya haleluya Yesu arabwira ati igendere kwizera kwawe uragukijije uwo mwanya arahumuka amukurikira mu nzira Imana ishimwe cyane reka mbibutse ko uyu Bartimayo yari yaravutse ku mubyeyi w'impumyi ndetse Bibiliya imwita umuhungu w'impumyi bitewe n'amateka yabo aho yakomotse cyangwa se aho yavuye na se umubyara yari impumyi bose nta washobora kureba ngo agire undi nama ariko kandi se agiye gupfa amusigira umurage w'ubuhumyi byumvikane ko we nta kintu yarebaga byumvikane ko uyu Bartimayo na ubwe yari yarasizwe mu mateka y'ubuhumyi hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo igihe yari yicaye ku nzira ngo yumva inkuru ngo arabaza baramubwira ngo ni umugabo waje ariko uwo mugabo waje ni Yesu w'i Nazareti Bartimayo yaramaze imyaka myinshi yicaye kuri iyo nzira ariko bigaragare ko Bartimayo yari umuntu wari warumvishije inkuru za Yesu akumva imirimo ye ariko akaza kumwumva neza kuruta abandi akumva ko ari Yesu apana wa Yesu usanzwe aza kumva ko mu mutima yumvaga ko ari Yesu ukomoka mu muryango w'abantu mwibuke ko Bartimayo bamubwiye ngo Yesu unyuza ahangaha cyangwa se umuntu uri kumva nubwo utazi icyerekezo ukabubajije reka tukubwire ni Yesu w'i Nazareti unyuza ahantu
Bartimayo nk'umuntu wari uhumye nta kindi yari afite usibye guhamagara. Haleluya. Nyacimira Imana. Abantu mwese mufite akanwa, abantu mwese mugifite guhamagara Imana, Imana ibumvire. Bartimayo yarasigaranye umunwa wenyine, niyo ngingo yagombaga kumurengera. Ngo baramubwira ngo uwo muntu uri kumva, haleluya, iyo mirindi uri kumva niyo abantu baje gushaka Yesu w'i Nazareti. Haleluya, haleluya. Iyo mirindi ni ya papa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo baramubwira ngo ni Yesu w'i Nazareti. Ariko ubundi mu buzima busanzwe kugira ngo bavuge Yesu w'i Nazareti ntago ariko byagakwiye ko babivuga. Babivugaga ngo ni Yesu w'i Nazareti bashaka kwerekana ko ari umuntu uciriritse, basanzwe bazi, basanzwe bagendana, basanzwe bazi na mama we, basanzwe bazi na papa we, basanzwe bazi abaturanyi be, basanzwe bazi inshuti ze. Babivugaga nk'ibintu biri aho ngaho bisanzwe nyine biciriritse. Ngariko Bartimayo ngo bakimubwira ngo Yesu w'i Nazareti, umva ko kano Yesu. Ngo Bartimayo ngo yahisemo gutaka cyane, ariko akoresha ijambo ngo Yesu Kristo mwene Dawidi. Haleluya. Ntago yigeze akoresha imvugo bamubwiye, ahubwo yakoresheje imvugo yihishurirwa. Aratinyuka aravuga ngo Yesu Kristo mwene Dawidi, amuhamagara mu mazina. Haleluya, haleluya. Byashoboka ko abamubwiye kandi koko niko biri, bamubwiye ngo ni Yesu Kristo w'i Nazareti. Abivuga mu mvugo isanzwe, mu mvugo yoroheje, barabivuga nyine, ariko ni nako bamuhamagaraga nk'umuntu nyine basanzwe bazi. Ngariko Bartimayo ngo agira ishurirwa rizima, ngaravuga ngo Yesu Kristo mwene Dawidi. Haleluya. Yarazi ko iri zina, yarazi ibisekuruza bya Yesu, yari yarumvishije amateka, aravuga ngo uzaza muri iri zina niwe uzahindura ibintu. Haleluya. Intare mu muryango wa Dawidi. Ah, haleluya. Yo, ngo muri uwo muryango agiriramo icyizere, aravuga ngo ntago nkwiriye kumuhamagara nk'umujama wanjye, ntago nkwiriye kumuhamagara nk'umuntu wakuriye muri karitsiye, nkwiriye kumuhamagara mu mazina y'ubwami bw'iki bw'Imana. Bartimayo arahaguruka. Haleluya. Ngarataka cyane, ngaravuga ngo Yesu Kristo mwene Dawidi. Haleluya, haleluya. Ngo abantu baramucyaha, baramubwira ngo ceceka, ceceka, hora. Uyu mugabo yahuye n'akaga. Buri gihe cyose iyo usenga, byashoboka ko abantu benshi dukunda kuvuga ngo majorite niyo twemera. Abantu benshi iyo bakugira inama, iyo bakubwiye ibintu, birashoboka ko ushobora kureba umumare w'abantu benshi akaba ari byo ukurikiza. Bartimayo aravuga ngo Yesu Kristo mwene Dawidi. Abantu baramubwira ngo ceceka, ntacyo uri kuvuga. Hari n'umwenda n'abavuga ngo wenda ni izuba, amaze igihe yicaye ku muhanda wenda yasaze, kuko yarimo ahamagara mu izina abantu batari bahamagaramo. Haleluya. Uyu munsi uhamagara Imana mu buryo butangaje, ngo abantu baramucyaha, baramubwira ngo hora, ceceka, wifa kuvuga, wifa guhamagara, ntago akwitayeho, nta n'ubwo nakuzi. Haleluya. Ariko icya mbere cyo nuko Yesu yarangije kumva ijwi rye. Mu bintu nakunze, Bartimayo yamanje yihana, yaravuze ngo Yesu Kristo mwene Dawidi mbabarira. Buri gihe cyose ujya guhamagara Imana, ujye ubanza kwihana, ujye ubanza kwatura. Bartimayo ntago yitaye ku ruhande rw'abantu bamukikije, ntago yitaye ku nguni z'abantu bamukikije, ahubwo yahisemo kwatura. Nuko aravuga ngo Yesu Kristo mwene Dawidi mbabarira, nyiza. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ngo Bartimayo ngo abantu bamubwira ngo ceceka, ntacyo kwire kubuvuga. Ariko ngo uko bakomeza kumubwira ngo ceceka, nawe induru akayihumunwa. Uko bakomeza kumubwira ngo ceceka, induru nawe aragenda yihumunwa, akomeza guhamagara, ahamagara na kwizera, ahamagara areba umwami, ahamagara areba mu buryo bw'umwuka. Reka nkubwire ngo aya maso y'umwuka abasha kureba ibyo abantu batabasha kubona, kandi amaso y'umwuka abasha gutambuka mu kivunge cy'abantu. Mwibuka abantu baje kureba Yesu bagira ishurirwa, baravuga ngo ahantu hari kivunge, washaka ahantu dutoborera tugatoborera aho Yesu ari.
Yesu ngakibona icyo kirema umurwayi baramuzaniye ngaravuga ngo ndakubabariye ngo urababariwe. Haleluya ngo yamanje amuhimbabaze. Ndavuga uwo ngo watoboye uwo ngo bafashe abahetsi bagatobora bakanyura muri parafu bagahinguka Yesu aho Yesu yarari ngo Yesu akimubabariye ngo abantu baravuze ngo gatangiye gutanga imbabazi gute. Baritimayo nawe yari abizi neza ko uyu mwami w'abami nta gupfa kumujya imbere utiyejeje ngo ariko amuhamagara mu mazina aramubwira ngo mbabarira. Yesu ngo yumva ijwi rye ariko aryumva mu rusaku rw'abantu benshi bamucecekesha. Uyu munsi humura nubwo hari ibigucecekesha hari Imana yo mu ijuru ibasha kukumva. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Hari Imana yo mu ijuru ibasha kukumva. Hari Imana yo mu ijuru ibasha guhindura amateka. Hari Imana yo mu ijuru yumva umuntu wese witakambiye. Yesu arahaguruka aravuga ati iryo jwi ndi kumva ni ry'umuntu utabaza, ni ry'umuntu urengana, ni ry'umuntu uri kumpamagara kandi amamagaye mu mazina numva y'ibisekuruza, ari kumpamagara mu mazina y'umwuka, ari kumpamagara mu mazina atavangiye. Arababwira ngo mumuzane. Ngo baramubwira ngo mu Baritimayo ahaguruka rwose abantu batangira kumubwira ati nyunyabona turabona kumvishije haguruka uze agiye kukugirira neza nta kibazo. Haleluya. Ikindi kintu gitangaje Baritimayo yakoze, Bibiliya irambwira ngo ina topic uyu munsi dufite ngo umwe tumwenda wawe w'amateka. Haleluya. Reka nshake uyu murongo. Haleluya. Imana ishimwe. Reka nshake uyu murongo. Imana ishimwe. Umurongo wa 50 niho havuga ngo nayo ngo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu. Haleluya. Mu bintu byanangaje Baritimayo yari yasabye amafaranga uwo munsi, yari yabonye ibyashara, yari yicaye ku muhanda ngo ariko acyumva inkuru za Yesu ngo ibintu byose yari afite ngo ita umwenda wiyiremeraga ku mvura, umwenda wiyiremeraga mu buzima busanzwe, umwenda wakingiraga izuba, ngo uwo mwenda yari yarasigiwe n'ababyeyi, uwo mwenda wari wo gusabiriza. Haleluya. Cyangwa uyu munsi ugata umwenda w'ubusambanyi, ugata umwenda w'ubujuru, ugata umwenda w'inyatsi, ugata umwenda w'amateka. Ngo Baritimayo ngo ntiyavuga ngo wajyana n'uyu mwenda, ngo aravuga ngo uyu mwenda reka nkute kubera ko ngiye kwangira ibintu, azangirira neza, nankoraho ndahumuka ndabasha guhindura umwenda, nankoraho ndahumuka ndabasha guhindura amateka. Ngo arahaguruka birambwira ngo arabaduka. Haleluya. Mani shimwe irishambo kubaduka nararikunze ngo arabaduka, ngo arahaguruka, ngo agendaho Yesu ari, ngabana baramusindagiza bamugezaho Yesu ari, ngo ata uwo mwenda we, uwo mwenda w'amateka, uwo mwenda w'ubuzima, uwo mwenda yaramaranye igihe kinini ahitamo kuwuta awuta mu izina rya Yesu. Haleluya. Yarazi kageze ku mwana. Tugiye gusoza, ntabwo nshaka gutinda uyu munsi wa none. Ngo hanyuma Yesu ngo bagirana ikiganiro. Haleluya. Nk'umuntu wamaze kwihana, mwibuke ko yatabaje ngo Yesu Kristo mwene Dawidi mbabarira. Ngo bagirana ikiganiro, Yesu aramubwira ngo wange wahageze, Yesu urashaka iki? Ngo ndashaka gukira. Haleluya, haleluya. Ngo urashaka iki? Nawe aramusubiza atanyuze ku ruhande ngo urashaka guhumuka. Unkoreho ndakira. Umaguru yanjye unkoreho ndakira, umaso yanjye unkoreho ndakira, unkoreho ndakira. Haleluya. Ngaramubwira ngo ndashaka gukira. Haleluya. Nta kindi kinzanye imbere yawe kubera ko ninkira ndabasha gukorera umuryango, kubera ko ninkira ndabasha gukorera ababyeyi, kubera ko ninkira ndabasha guhindura ubuzima inshuti, kubera ko ninkira ndabasha gukwambara undi mwambaro, kubera ko ninkira ndabasha kwikorera nanjye niteza imbere, kubera ko ninkira ndabasha kugutambira, kubera ko ninkira nzabasha kureba ibyanjye nta muntu binegekaho. Haravuga ngo ndabizi ko ninkira ndaza kuba nduhutse, ntago narebaga, nasengaga nareba,
nagendaga nareba nafashaga abantu nareba nakoraga umurimo w'itorero nareba nahoraga ku muhanda ndi umuntu utazi cyiza n'ikibi ariko ndashaka kureba nimumuka ndamenya amabara nimumuka ndahindura ubuzima bwanjye nimumuka hari byinshi nkeneye kumenya ndashaka guhumuka ndashaka kureba haleluya imana ishimwe cyane Yesu aramubwira ngo kwizera kwawe kuragukijije. Yesu yari abonye ko uyu mugabo yamaramaje umugabo wataye ibintu byose yasabye uwo munsi. Reka mubwire ngo nujya kwa Yesu ureke kwishinyikiriza amateka, umuryango, inshuti cyangwa abavandimwe. Ngwino kwa Yesu wataye ibintu byose uze kwa Yesu Yesu arakwakira. Ngo Bartimeo ngo hageze ngamubwira ko ashaka gukira. Uyu munsi nari nibushaka gukira. Tumwambaro wawe w'amateka umaramaze ujye kwa Yesu. Byashoboka ko Bartimayo yagira gushidikanya akavuga ngo nta wamenya akakendere kankajyane gashobora kuzangoboka mu minsi iri imbere gashobora kuzantabara mu minsi iri imbere Bartimayo yagombaga kujyana umwenda ariko ati umwenda w'amateka babwire ko Bartimayo wari umuryango usa nkaho ufite ikibazo cyo kuvuka bafite bafite ubwomuga bwo kutareba kuko ngo na Yesu ngo na se ntiyarebaga ariko munsi Yesu yinjiye mu muryango karanda yicaho Bartimayo arareba Bartimayo yongera gutambagira uyu munsi Imana yo mu ijuru guhereza ubasha bwo kureba utabasha kureba kandi uyu munsi Imana ikwishimire uyu munsi Imana ikunezererwe murakoze cyane nitwa Fidele Abimana ya ndabakunda cyane Imana ibaho umugisha haleluya Imana ibaho umugisha kandi mukomeze mugira ibihe byiza byo gusenga no kunezererwa Imana data twese wo mu ijuru